bakunzi ba filimi nyarwanda twabazaniye filimi nziza cyane Intambara y'urukundo ntuyicikwe nimba wararabonye ukuntu mame yababarijwe mu rugo yongeye kuza sizoni kabiri yayo ni filimi nziza y'urukundo cyane kandi nzi yuko mwayikunze muri benshi ntuzacikwe no kureba sizoni kabiri yayo ni filimi y'urukundo filimi y'imbarankuru kandi ni filimi mwese mwakunze ndabizi neza iyi filimi rero twongeye kubategurira sizoni kabiri yayo ntuyicikwe ni vuba cyane ngaho ngubwo utanyuhiye ko ndi umuntu mukuru ntunyubahire nk'uko umukobwa wawe ntiyitwa umwuzukuru uvuze asanzwe ari umwuzukuru ariko muze uvuye hariya iwanyu iwanyu ubundi ni haganaye ku buryo uza hano ukaza kumbwira ngo umukobwa wanjye njyewe umukobwa wanjye twebwe tubabyarira umukobwa aratwite ariko kandi atwite inda y'umuhungu wanjye amuru muze ntabwo ngiye mu bintu ndi kubyumva sinzi imanza muri yagufunguriye hano narakubwiye ibintu ahora atuzaniye hano ukajya uhora uvuga ngo nijyeho byihishe inyuma ngo uyu musaza arimo arambwira ukuntu ngo hano ngo baramutwitiye ngo umimara atwite umwana wabo kwa nsabye ni ugusohoka ukava hano mu rugo kandi ukahava uri muzima ufite n'amahoro simamuragira ngo ngehe nuko nkubwiye urabikora cyangwa ntabwo ubikora uragira ngo ngehe kuko mama ko hariho mu rugo nkamuzanira igikapu cyawe fata aho wari uri gutembera bari husubira uri kunyumva gusa mama sinakubwiye ko nari ndi kuvugana n'umuntu nirinda kubwira ngo ntukomeze kumpamagara gutyo mbese uragira ngo ngehe wamaze kuba umugore sohoka mu rugo ugende uretse gatoya nzi tuvugana sheri mva mubwire yego ndabyumva mugabo mwiza subize uko ukunda subize impamvu nawe urayeze imyaka tumaze utabyara yego ni myinshi ariko imana niyo itanga urubyaro sheri ndabizi imana itanga urubyaro ariko sheka mubwire uyu mukobwa mushiki wawe ku wa mbere yaje ku wa kabiri yaje sibyo ku wa gatatu yaje icyumwe reba igihe umaze waragiye uyu mukobwa basima akanya musobanurire musaba imbabazi njyewe nanabumvaga mu kanya shema akanya musobanurire musaba imbabazi shiti wanjye ntabwo mbizi ntabwo mbizi shiti wanjye si byo wabibonye ko wifuna mbabarira wifuna mbabarira ariko ubitekereze ibyo nakubwiye kuba wavugisha imana sinzi ntabwo mbizi nihangane ndaje kuvugisha ikirenge no kugane basi ikintu kimwe umeze neza cyane ari nk'ukumbuye cyane nanjye ni uko mu bantu mperuka kera aba wa mbere iminsi myinshi amakuru y'iminsi ni sawa shadiya nimba ari umuntu nari nk'ukumbuye uzi ko ubamo uyasi nanjye nari nk'ukumbuye cyane shadiya imana ishimye ko nkubonye none se uracyakora za diri wawe kuko nzi ko uba mu tuntu twinshi kuko nta diri ginanira kuzadiya wenda kwizeye kudiya mfite akabazo gakomeye siko no kukavuga numva kukavuga byananiye byatari cyangwa se ufite ibibazo kumva nabyemeye ko cyabyemeye gute ubu nirirwa nconga mfite umuntu wanzengereje oya se kandi cyadiya mani byoreye ntabwo ubizi ndabona usa nk'umuntu udafite ibibazo ibibazo biranyisha mvuga ngo biranyisha ahubwo diya mfa cyane nubwo sinzanabihera mfite ibibazo nshaka kukubwira ariko sinzana ndi bubihere rwose pe ngize amatsiko mbwira shadiya rero nakubeshye pe urabizi ko ari we muntu nzi ukora diro nyinshi zifatika hari akantu nshaka kukubwira kambwira ariko nakakubwira ibanga ukarishyira hehe ku mutima hari igihe wazaruka ugatakara oya ntabwo nabikora urabizi ko ndi ndinga aha mbabarira ariko wenda kwizeye nta kibazo nari kuva kera rwose twabwo diyane cyangwa kiriya kantu ubu ndagahira he koko
ariko kintu nshaka cyadiya ndumva kubivuga byananiye byananiye sinzi hano nabona mbihera ngo mbikubwire mbwira subize ko ndi nigasi cyadiya nizere ko ndi nini mbakumubwiye uzayimire bunguri ubivane ku mutima ubishyire mu nda umva ndabibika ku mutima n'ahandi hose diya muramukazi wanjye arandembeje uzi ikintu nshaka nshaka umuntu umukira burundu ibyo biroroshye biroroshye nawe nzi koko ako byo ndaje mbe gukorera vavu aka kanya cyane mu kanya hari umuntu uri gutekereza ushobora kuba wabikora Sasumeze ute Jameze neza nta kibazo nishimiye kongera kukubona Ukuri kumana nanjye ndabyishimiye pe harashize iminsi Usiga umeze neza Urakoze ariko nawe umeze neza n'ukuri Sheri usiga umeze neza rwose Merci beaucoup None se bimeze bite mu kazi bimeze bite Sha nje meze neza girangura nawe uko meze neza Ako nawe Sheri umeze neza Merci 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 Meze neza rwose Kano bigende ko se ndibutse wa mushiri wawe imeze bite aka uyimbwira by'abashere se sha utambwira kuri abari mwatandukanye nasanze atari seriye sha byihorere abari aho ngaho bagenda ntarwo bajye bakusha ku ntego gusa akavuga ibintu biraho ese basi tujye tutobora tubibibwirire ndabona ariyo gahunda kuko nako nanjye nari nishyizemo birakabije nishize mushari ubone iwawe we wageze imana sha naramubonye naramubonye ndikwenda na muntu ubona byose sha twakomeje biriya nyina urabizi yo duye tuvuga menshi tuba tuyafite amakuru yo sha ewe uze bundi kambwiye kimwe numvaga ncawe kubwiye sha nyine urabyo kumaze imyaka ine nabyara yego ndabizi ariko none wimaze kundenga bimaze kundenga mwambira nta kibazo sheri hano hari umuhungu Muhungu? Ee. Ni umukozi nshaka kubyarana nawe. Umukozi? Kuri nta ndumi umukozi wowe n'umukozi? Shire, mbere y'uko uvuga ugendera ku cyiciro ndiho kandi n'ubundi ndaje nahanga nzanahimuka nge n'ahandi mbere y'uko uvuga kuri iki cyiciro cy'uyu muhungu umeze gutya ubwo ngo sinabyarana nawe shire ibuka ko maze imyaka ine abyara urabyibuka? Ubyibuka ariko umukozi rwose shere ibuka imyaka maze ibuka imyaka maze ndakumva rega ndakumva ndakumva imyaka ine ni myinshi shere ni myinshi umva ngire shere yego uve kubigendanye na titire mfite kuko nubundi nahanga yavubanga nzanahimuka yego nshaka umwana yego ndabyumva ushaka umwana shere kuko ndababaye ahubwo se Desi Désiré C'est ça. Ça. Mva ngubwire rero. Désiré nta kibazo. Shaka ko. Eba ntamaje gukemura ibintu byiri hari hari hakujya. Ibyaye ndivi muri. Ko desi cyubanze unasuhuza abantu. Eh, mura. Naho neza. Ahubwo ntuse kubifata nayo ko natinze kwita. Fasta bra mana byihutishije rega iri yakure ni kure. Desi jureka nawe. Nese sheri bakwakirize iki. Agafanta ka citro ni sawa. Okay. Desi muzanire citro. Tako ka citro. Nanyu nzanire kuka cyangwa orange. Nakure uzi yo nkunda. Okay. Yego. Gawo genda. Genda Desi. Genda. Bana biteguye nkaho hari abashyitsi. Desi. Nese sheri. Sasanze kwizana n'ikirahure cyangwa Desi genda genda. Okay. Umbonye uri kumureba ukuntu. Oya nawe wikabya. Umusore mwiza shere utambwira shere ni ukuri urakoze jana urakoze pe Thank you.
Bitese. Sawa none se warusanzwe zano nta ko mbonye uzo nkora mu gongo. Nyine rembe yaraye epfo nyine mvuye ahantu mbaje ari hano mye. Mita nyine nihuta ndabereka nico bana ruguru. Nyine kubwa mahirwe. Mita nyine nkubona. Harya kazi na witwa gute se njye ntago ndiyibuka. Ngeze. Cyane nitwa Desire. Desire. Ntago nitwaje nabwiye mabuja wumva. Amakuru se. Nyine biragenda wenda usubira utuntu tw'impinduka duce yatoza nyine ugasanga wenda nk'ibitunguru byahenze ku isoko nyine ugasanga rimwe byazamutse ubundi byamanutse ariko nyine asimwe baba abaganga mwapfa kubimenya natwe turamenyaraga nubwo turi abaganga ariko turi abantu basanzwe turi ubuzima busanzwe n'abandi nubwo ugasa bameze bate mu rugo bameze neza ibintu byose ni sawa ibintu byose mba nabikurikiranye byose nyine ibintu byose njyewe buriya mfata inshingano zikomeye zikomeye zo kwita ku bintu nyine biri aho nyine nkabyitaho nyine narakubonye mbona umeze nk'aho uri umwana mwiza urakoze ariko nawe urakabije si umuntu wabonye rimwe wahita uvuga ngo umwana mwiza rero nari ndi kubyumva uvugana na mabuja kuri muganga nkabyumvira ngo ndavuga twari umuganga buriya sawa nshyiga wundi dufite twagiye ko mbona twakeye sawa kandi witeho Oh, akira ngo ubwire se be. Ubwira nago nsikuru nakubwira. Umva buretseho gato buretse gato ndaje shuma. Ndaje mu bitesha. Meze. Makuru naje. Ni meze. Naho bina hasi. Bina hanyu nini wari uko mbahe? Nzi koko uyu musi. Oma ahanga ni homba tu. Waranye muye? Oya, hanyu ni njo habanye. None niba buragira ngo bimfashe cyangwa. Ndagira nyine hari ukuntu wa. Ayo kansura bisanzwe nk'inshuti mese turi abaturanye ariko urasuzugura we ntabwo ari ugusuzugura we turahuye tugize ute ngo nawe ukinjira amazi mafite makaye kazi aha ngaha se ugasura nk'inshuti yawe tu inshuti yawe se wapfushije nde urwaye iki ufite ikihe kibazo gusura inshuti ntabwo bizaba ko umuntu yapfushije ntabwo nziranye nawe wagahungu we kandi duturanye duturanye ariko abana b'umubakire mwabaye moto urambona nicirayo nimanukiye pfushije nde Nese usura umuntu se kuko yapfishije nose ntabwo wasura inshuti nose turi inshuti njye nose dufitanye gahunda nose se wambwiye kwitwa Serine nute nkubwire ikintu mu munota umwe ugahita ukibaye nyine njye nitwa Karine ntabwo nitwa Serine okay ariko nyine kuba twaba inshuti nta kintu bitwaye se nibaze ukuntu umuntu nkawe bamubwira ikintu nta muntu wo turashira ngo Serine kandi nakubwiye Karine siko nasobanukira ni Karine Karisa umva niba utazi kubaha ururimi rwawe basi ntabwo wajya wubaha abantu utazi cya nawe wiyemera nk'uko ureshya pe oya ntabwo niyemera ntabwo ari ukwiyemera nose kuba aha ngaha ari homo ntabwo ari ukwiyemera none kuba ari iwanyu nyine byamfasha iki mu bibazo nifite iyo ufite ibihe bibazo wowe uri inkongobotsi abantu bari inyura utazi uzi ko usuzugura iyo pusi ni mwe bakenge cyangwa mwe bakiye wa n'undi muntu turi inshuti ntabwo njye nari nziranye nawe ndakwiyana Karine shumwa kuri aha koko se cyane shedi ndakwizeye ndakwizeye wumve ngo ndakwizeye ntabwo ujya unengwa umva njyewe byihorere meze gute se wese umeze ute meze neza nari yitwa furashi nta kibazo gihari rwose meze neza ntabibasha nanabishobora rwose nibyo ushaka nabikora nakuze uyu muntu ibintu byose njyewe ntibyo nabibasha cyangwa uramutoraguye mubaze njye nabishobora yigira ikibazo ntabwo nakubeshya wigira ikibazo njye nabishobora ibyo uri kunsaba njye nabikora nta kibazo urabizi neza si byo njye gushaka uyu urabimbwira yigira ikibazo kugira ngo mbikore neza mbizi neza ariko njye nabishobora njye nitwa ngabo mfite ikibazo
ndashaka ko umvaye umuntu mu nzira. Nkamufata nkamuvana hano ku muhanda ngahita mushyireka nkahari akuntu cyane hari munsi y'umuhanda. Nzamuture nkagutya mushyire nkahariya mbwira ukuntu nzabigenza. Wowe nabikora wigira ikibazo nge nahita mbikora ni nk'aka kanya. Cyambere ni amafaranga aho umura. Ndashaka kunyica umuntu. Ndashaka kundangiriza umuntu. Uninumbiye nkayibona nkamenya yuko nayibonye. Agapfa? Agapfa nkarira. Nabikora. Nabikora cyambere ni amafaranga. Cyambere ni amafaranga. Umuntu ndabishoboye. Yane nizere kutanza ni nyatsi. Arabishoboye. Uretse nkubwire sibyo? Kanyerona namwishye. Kadurayi namwishye. Kapipri namwishye. Wa ndi kwa. Eh, nawe undi we priya. Nese nakuye. Nawe yaramwishye jobo. Nese ko numwe mugaba kaze. Ngenda renze. Nese ngo ngira. Ngenda renze. Eh? Ntabwo bagira gufata abantu bose. Cyabanza nkakizima yagira ngo gurukira ukuntu cyamenye kwa Mike. Ikofi. Cyambere ni yabikore neza cyambere ni twese ngiye kubikora kwa Diane kuko muzi ukazi ko akina udukino twinshi nkubwire nge ndarenze ndarenze hari uwaherutse kwice friya we cyambere ni gutya ngire okay sentimeka nangahe wamereza nka miliyoni izo ebyiri zonyine nge nta nubwo bigoranye ariko niba banza ukayama mbere niba ariko reka nkwereke wabugabanyijemo kabiri ntabwo utunyunyuzo nge mpita mbikemura nkaho kaya none kugira ngo ubyemere niyo baje no kumwica mpita mushyingura tunyunyuzo nka duha no kuzanyereka ashinguye nkaka kanya ibyo ni ibintu byoroshye byo nzakureka nacyo namaze nayenda yaza umva je se ndakina ntago nyine nakoze yandike wo hejuru nibyo uri gushaka reka rero nkubwire rero no kwa mugabo ndadushyingura rero reka nkubwire amafaranga nku kubera ko wikatura wikatura abanza wumve ndaguye miliyoni imwe nimugoroba nakubwira nsanga ibindi bituzavugana namaze kubona byamaze twa byamaze kubona uko byagenze hanyuma ndibaza ikintu kimwe ubwo ngubwo nomirangi ya telefone uragabwa ni ngudi ya yakanye igira ikibazo nimero yiwe ndiye unsezeranyije ko ngomba kumwica uri kumwe nitunyuzo mu 5 kingu ariko ikintu kiri aho tunyuzo miliyoni imwe banze yazanye sawa gahunda ni gahunda eh sawa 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 nani mva se banze ngire nizere kuri ya muntu mayi wo kabyara utizatuma nge nawe tubabanze umva reka mubwire dere faranga muri imitsi yarabuze icyo ushaka cyose kururiya ndamwizeje na kwijana hari waherutse kwica firi bamuhaye miliyoni se it's okay tubyihorere sawa bayi ngo ngo uze kumpamagara kuri nomero yanjye ndagwamaga gahunda ni gahunda eh sawa sha Ese meze gute? Ah ni sawa ngawe mise myishye. Mise myishye mwana. Meze neza sha na mutima mu bese. Ubona. Sha nange ufite akagendo niyo mubona mese bag. Eh uri kwiviramo siri kwigenda. Ndimo kwigenda. Eh sha nange ni nyina ngiye hano hirya kwa babo ibindi. Ariko nyina hari akantu ngiye kure. Ariko hari akantu cyangwa kubaza gatoya. Ah ribe mbwira. Na feri wakinwe ni uri wishobore. Na ribe wabwira bari. Yo ya mission nyinshi. Ari kintu cyangwa kubaza. Kamaze gute se? Ntagwa ndangira umuntu ansozereza ikintu. Aya. Wakwica umuntu mwana wakinwe. Icyo umuntu ngo ninde? Ubonye ukamundanyira umwe ati nta kuntu umumwica umuntu se cyako cyano wagana ni urugurura kanabonye kumva kanje akusoza umurawenza ko umuse nyine wowe ndangira uwo muntu wagana hembe nye ngo nzabijya mu gute ni umuntu wo mwizikaritseza hano gurutse nyine kumva hano abantu bakeye hano abantu bakeye abatoro mu muryango sawa ndumva ibyo bintu bidashoboka ntabwo bishoboka ntabwo njya nifatanya n'abantu bakora ibintu nk'ibyo ngibyo kandi nubwo tubonane n'ubutaha ntacyo ayo wayikatashye